Yes, reka twongere tubahe ikaze mwese inshuti bakunzi mukurikiye One Nation Radio, radio ya diaspora nyarwanda. Mudukurikiye muciye kuri y3 akadomo One Nation Radio akadomo orge, abandi kandi namwe mudukurikiye muciye kuri YouTube channel yacu ariyo One Nation Radio. Nitwa Simeo Muhumuza, uyu munsi turongera tuganire kuri radio ya diaspora nyarwanda. Murabizi ko tugerageza kenshi uko bishoboka kugera makuru abavugwa hirya no hino muri diaspora, tukamenya n'ibice mu ntara ya gatandatu biri kuvugwa mu Banyarwanda baba hanze y'u Rwanda bihagaze bite. Uyu munsi rero twagize amahirwe yo kuba tugiye kuganira n'urubyiruko rw'Abanyarwanda ruba muri diaspora nyarwanda cyangwa se mu muryango w'Abanyarwanda baba mu gihugu cy'Ubudage. Aba bakaba bari mu itsinda rya Rwanda Youth Transformers, akaba aribo tugiye kuganira nabo. Nk'uko mubibona kuri screens zanyu, turi kumwe na Love Ngarambe, uyu akaba ari umuyobozi w'urubyiruko muri diaspora y'Ubudage. Turi kumwe kandi na Ingabire Clinton, uyu akaba ari umuyobozi wungirije w'urubyiruko muri diaspora y'Ubudage. Turi kumwe kandi na Redempta Niragire, uyu akaba ari umubitsi w'urubyiruko ruba muri diaspora y'Ubudage. Hanyuma kandi na none muri iki kiganiro turi kumwe na Jean de Dieu Iyakaremye, uyu ni umwe muri urwo rubyiruko. Nibo tugiye kuganira bakatubwira kuri iri tsinda barimo bahuriyemo ndetse na bagenzi babo bahagarariye, ese ni itsinda ki, tukamenya byinshi kuri ryo, ariko kandi tukanamenya byinshi ngira ngo bamwe kuva ku munsi w'ejo bakurikira imbuga nkoranyambaga mushobora kuba mwarabibonye cyane cyane kuri Twitter, ariko n'ahandi ku zindi mbuga nkoranyambaga kuri WhatsApp nabonye abantu baragiye babihererekanya. Hari urubyiruko rw'Abanyarwanda ruba mu itsinda rya Rwanda Youth Transformers rwasubije ibaruwa nyakubahwa Minisita Edouard Bamporiki yandikiye urubyiruko by'umwihariko ruba mu mahanga. Navuga ko ari urubyiruko rwa mbere rusubije iyi baruwa bo nk'Abanyarwanda baba mu Budage. Ese kuba barayisubije yatewe n'iki? Ni iki cyabateye kuyisubiza? Hanyuma ariko tuze no kujya mu bikubiye mu ibaruwa, ndetse ariko baze no kugira indi mesaje batanga ku rundi rubyiruko by'umwihariko narwo ruri muri diaspora hirya no hino. Utangira rero Bwana Love Ngarambe, guha ikaze kuri radio ya diaspora, ikaze cyane. Urakoze. Yego, ngira ngo natangiye mbwira abantu ko yaba wowe nk'umuyobozi w'urubyiruko yaba ndetse n'abandi turi kumwe, ariko noneho umuntu ashobora kwibaza ati ubundi Rwanda Youth Transformers yaba wenda ubyumvise bwa mbere muri kino kiganiro, cyangwa se n'uwakurikiye ya baruwa ejo mwandikiye Honorable Minister Bamporiki, ubundi Rwanda Youth Transformers ni bantu ki? Uyu muryango watubwira wenda mu ncamake ni bantu ki, kugira ngo abantu babashe kumenya bari bo. Nkuko mwari mwabivuze, nashaka kubashimira kubona mugiye kuduha akanya ngo tuganire kuri kiriya gikorwa cyakozwe. Rwanda Youth Transformer ni umuryango w'urubyiruko rwishyize hamwe rurimo abanyeshuri n'urubyiruko rukora no mu Budagi. Twishyize hamwe kugira dushobore gukora ibikorwa byateza igihugu cyacu imbere. Akaba ari ibikorwa bitandukanye dukora. Ubwo rero twabonye ibaruwa nyakubahwa Honorable Bamporiki yatwandikiye. Turavuga tuti reka tuyisubize. Yego, Yego. hanyuma umuntu yavuga ko umuryango umaze gute? Umuryango umaze wavuga nk'imyaka 4, ukaba tubarizwa aha mu Budagi,
tubarizwa mu Budagi twari dufite n'ibikorwa bitandukanye twagiye dukora kugeza ubu nibyo mugiye kumara igihe tumaze imyaka ine ine hanyuma kwawe Ingabire ngira ngo niwe muyobozi wungirije w'uru rubyiruko ngabi umuntu yakwibaza murangana nka gute abantu bashobora kugira amatsiko urubyiruko wenda ruba mu Budage cyangwa se n'umwe mu rubyiruko nawe wenda ukiza mu Budage wifuza no kubajoyininga cyangwa se kubasanga nawe akaba umwe muri mwebwe mugiye kumara igihe kingana gute aho ngaho urakoze cyane muhumuza ntago ndi bujye kure y'ibyo Rafa yavuze ndamwunganira duhereye kuba turi kumwe hano urubyiruko rwacu turi kumwe hano dufite turi kumwe na Redemta ni umutransforma akaba nawe ari urubyiruko rubarizwa muri diaspora yo mu Budage akaba ari na n'umubitsi wacu muri komite tukaba turi kumwe na Jado nawe akaba ari umunyamuryango wa transforma n'urubyiruko muri diaspora yo mu Budage. So ndagushimiye cyane nanone kubwo umwanya waduhaye kugira ngo wumve icyo dutekereza n'imigambi yacu turi ngiye ku kibazo umbajije turi abantu benda kugera mu ijana muri rusange tukaba twaratangiye ubundi muri diaspora ya hano harimo urubyiruko dufite umubare munini w'urubyiruko ariko nk'aba transformer turi around 100. So twatangiye ku itariki 31 z'ukwa 12 2018 hari kuri Bonane twahuye tavuga tuti nk'abajeni abenshi ntabwo tuba dufite famiye zacu hano benshi tuba twarazanywe n'ibintu bitandukanye bamwe baba baravukiye na abandi biga abandi baraje mu kazi tuvuga reka duhure dusangire umunsi mukuru dutangirana umwaka nubwo tutari kumwe n'imiryango yacu ariko iyo duhuye twumva ko turi umuryango hagati yacu. So turavuga tuti ariko se kubera iki tutagira group yacu kuki tutagira umuryango wacu tukaweta transforma dutangira turi abantu 31 twari twahuriye muri uwo munsi mukuru ya nuko twatangiye uza kuba umuryango mugari tugira n'abandi batujoyininga amarembo aracyafunguye buri wese wumva yaza yadusanga ni karibu. Yego hanyuma Ngarambe muri imyaka ine 2018 buturi 2021 mutangiye muri 31 nk'uko Ingabire yabitubwiraga kuri ubu ngubu mugeze hehe muri iyi myaka ine uyu muryango n'iki umaze kunguka wenda icyo gihe mutangira mutari mwiteze ariko nanone uyu munsi wa none mwishimira kuba n'ubundi mugeze ku banyamuryango bagera ku ijana ni ibintu ngira ngo binashimishije kuba mumaze kwiyongera. Uyu muryango wa Youth Transformer icy'ingenzi ni uko duhuza urubyiruko rugashobora gufashanya habonetse ibibazo ama rero tukaba dufite n'ibikorwa icyo twishimira cyane ko hari ibikorwa twagiye dukora mu Rwanda bikaba bikomeza bikanaduha n'ubushobozi kwihuta gukora nka kiriya gikorwa cyo gusubiza ibarugwa batwandikiye. Yego hanyuma reka mbite Jean de Dieu ni umwe mu banyamuryango w'uyu muryango wa Rwanda Youth Transformers nawe wari uri muri abo 31 batangiranye nawo kuri Bonane ya 2018 cyangwa wowe wajemo nyuma umuryango ukomeje ibikorwa byawo. Murakoze cyane nanjye nari ndi mu bafunguye rwose icyo kirori naragitashye gurupe ivuka aho ngaho ubu ngubu twarakomeje ntabwo kikiri ikirori gusa ahubwo byabaye ibintu binini cyane. Yego hanyuma rero nk'umwe mu banyamuryango urumva imyaka ine ntabwo ari mikeya ni iki umaze kwishimira uyu muryango umaze kugeraho muri iki gihe cyose umaze kuyimara?
hari ibintu byinshi umuryango wagiye ukora burya kwishimira ikintu ngiye nkunda kwishimira iyo abantu bafashe intego bakemeza gukora ikintu noneho bakakigeraho biranshimisha hari ibintu byinshi rero twagiye dukora tukabitegura nko gutegura inama cyangwa se ibiganiro hagati y'urubyiruko bijyanye n'iminsi iba yabayeho mu Rwanda nko kwibuka umunsi wo kwibohora cyangwa umunsi w'intwari natwe tugahura tukabitegura tukabiganiraho tukungurana inama n'ibitekerezo tukareba uko twakubaka u Rwanda rwacu tukaganira ku mateka yaruranze tukareba aho tugomba kurwerekeza kuko nitwe mbaraga zarwo hanyuma tugakorana za ambasade yacu tugakorana n'abandi bayobozi ba diaspora tukabikora kandi tukabigeraho neza icyo gihe rero iyo tubigezeho nkuko twabitekereje bikatwumva ibitekerezo bitandukanye biranshimisha ibyo birimo bintu maze kwishimira kugeza ubu ngubu yego hari ibaruwa ngira ngo njye n'ubundi mbwira abantu badukurikiye mwanditse ngira ngo benshi batangiye kuyibona umunsi w'ejo birashoboka ko wenda yanditswe mbere yaho ariko ni ibaruwa ntamwe nk'urubyiruko rw'abanyarwanda baba mu Budage mwanditse musubiza honorable ministre Bamporiki Edouard nyuma y'iyo yari yandikiye urubyiruko umuntu yakwibaza yandidiye mujya kuyandika mwebwe mukavuga mutereka twandike dusubize ministre yavuye igitekerezo cyaje gite kugira ngo n'ubundi gitangire muri uyu muryango wanyu bakoze cyane ni ibintu bitabaye ako kanya ngo bite bikorwa byamaze igihe bitegurwa niyo mpamvu haciyemo ikintu gisa nk'igihe ugereranyije n'igihe honorable yandikiye kuko igitekerezo cyavuye kuri abayobozi bacu Love na Clinton ubusanzwe ibaruwa twari twayibonye umuntu ku giti cye tukayisoma babiri batatu bakayiganiraho ariko abayobozi baza kuduha igitekerezo cyo kuba twakandika tugasubiza abanyamuryango rero twarabyakiriye neza twumva birakwiye icyo twakoze twaricaye dukora inama tureba procedure cyangwa se uburyo twabikoramo ngo bigende neza icya mbere twakoze ni ugufata ibaruwa nyakubahwa yari yanditse tukayigira hamwe tukareba mesaje irimo tukayumva kimwe turangiye dushyiraho navuga nk'itsinda rikora draft rikora igisubizo ariko twifashishije ibitekerezo n'ubundi byari bivuye mu banyamuryango dukora draft tuyiha abayobozi nabo babaga bari kumwe natwe barayisuzuma turangije tuyihereza nanone abanyamuryango groupe muri rusange barayikosora bakuramo bimwe bongeramo ibindi noneho dufata umwanzuro wo kuvuga tuti irarangiye tugomba kuyohereza nuko byaje turabikora turayohereza tugira amahirwe twayihaye tubona yakoze reaction igaragaza ko yamugezeho yego naranabibonye wenda no kubidukurikiye mu kiganiro muri kano kanya wenda mwe mushobora kuba mutarayibonye ibaruwa yandikwe subiza iyo minisita Edouard Bamporiki yari yandikiye urubyiruko by'umwihariko rwo mu mahanga nawe yagaragaje ko yabyishimiye abicishije ku rubuga rwa Twitter ariko none umuntu yakwibaza muri iyi baruwa njyewe narayisomye birashoboka ko n'abadukurikiye wenda mwayibonye Jean de Dieu hari aho muvuga mutariko twebwe rwose nk'urubyiruko ruba mu Budage twumva byinshi birimo n'ihakana rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na kane abandi nabo bakavuga ko habaye Jenoside ebyiri aho mu Budage ntabwo ariho honyine no mu zindi diaspora ziba hanze y'u Rwanda usanga hari abantu bamwe ntabwo ari benshi ariko bagihakana ndetse bakanapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi mwebwe nk'urubyiruko iyo mubyumvise mubyakira mute urakoze cyane nibyo koko ibyo birimo mu ibaruwa ndumva biri mu gika cya kane kuko ni ibaruwa ifite ibika bigeze nko kuri icyenda ni hafi page eshatu muri icyo gika rero twavugaga ko turabizi ko bihari turanabyumva barapfobya Jenoside abandi bakayihakana abandi bakavuga ko habaye ebyiri
ariko twebwe biratubabaza kuko ubundi no kugareka amateka no kugaragaza ko abantu batumva ikibazo igihugu cyacu cyagize kandi nibyo twese tuvuga no muri gika gikurikiyeho ko ubundi tuzi neza ko iyo ugiye gukemura ikibazo ubanza kukimenya abantu rero bagikoresha ayo maturufu ya double genocide cyangwa se genocide ebyiri na abantu batumva ikibazo aho giherereye ubwo twitandukanya nabo byanze bikunze kuko turabanza kumva ikibazo aho giherereye kugira ngo dushake igisubizo kucyumva rero icyo kibazo nta kundi uretse gusobanukirwa amateka yacu tukamenya ukuri ubundi tukishakamo ibisubizo ari byo ubumwe bw'abanyarwanda burambye ntago tubyakira neza rero niyo mpamvu twebwe muri paragraphe zikurikiye twamwijeje umuyobozi ko turi ready cyangwa se tunasanzwe twitandukanya n'abo bose bataramana u Rwanda nk'uko abivuga aho kurutarama yego bari ubwo reka mbwira abadukurikiye ko wenda turakomeza kugenda tuyiganiraho ariko noneho reka tubanze nanone mu kiganiro twinjizemo Redempta Miragire nawe ni umwe mu batumirwa turi kumwe bagize runo rubyiruko rw'abanyarwanda baba mu Budage ariko by'umwihariko bakubiye mu itsinda rya Rwanda Youth Transformers Redempta watubwira mu bikorwa mumaze gukora wenda abantu birashoboka ko harimo n'abashya bakurikiye kino kiganiro kuri One Nation Radio ariko noneho ibikorwa mumaze gukora wenda mbere ya kino kuva icyo gihe muri iyo myaka ine kuva 2018 nk'uko Igabire yabitubwiye kugeza magingo aya nk'ibihe bikorwa watubwira mumaze gukora ndetse munishimira nk'abanyamuryango mugize rino tsinda murakoze cyane hari ibikorwa byinshi Youth Transformer twagiye dukora mbere y'iki gikorwa cyo kwandika letre nk'uko bakomeje kugenda babivuga hari cyari cyaduhuje icyo gihe harimo gusangira umunsi mukuru natwe hagati yacu twakomeje kugirana inama turashyingira tugafashanya murabiza iyo turi hano tuba twarasize imiryango bibaho n'isi dutuye hari abagira ibyago tukababa hafi ibyo ni ibikorwa dukoranira hagati yacu nk'urubyiruko ruri hano kandi tuba turi twenyine tudafite imiryango yacu ahangaha ariko ntago tusoreza aho ngaho ku bwacu turanareba mu bo twasize iwacu mu Rwanda harimo abakene noneho n'iki cyorezo cya COVID cyaraje kiduha kongera gutekereza twabati wenda twaha ngaha turi nubwo turi abanyeshuri ariko abandi ni abakozi tubasha kurya ariko hari umuntu noneho lockdown yatumye atabona icyo kurya nyine iyi corona COVID-19 yatumye abantu basubira inyuma mu buryo bugaragara so bimwe mu bikorwa twagiye dukora harimo gufasha abantu hari umumama nahera wo mu Mutara tugenda twaramufashije ntiyari afite ahaba turamuremera tumusanira inzu tumaho kuba abana be basubira ku ishuri tubagurira ibikoresho by'ishuri babasha gusubira ku ishuri icyo nicyo gikorwa cya mbere twakoze mu mwaka wa 2019 nka Youth Transformer twarakomeje turongera lockdown igitangira dufasha abantu bagera kuri 10 bo mu karere ka Muhanga tubagurira ibyo kurya byari igihe kitoroshye mu gihugu hose twabashije gufasha abantu bagera mu 10 muri ako karere ka Muhanga nyuma yaho turongera dufasha undi mwana we Musanze w'umukene wari wabuze minerivale wabuze ibikoresho tumuhishya minerivale tumugurira ibikoresho by'ishuri ndetse tunamworoza amatungo abiri magufi ihene turamworoza kugira ngo utaha zizagende zimugirira akamaro abashe kugira nawe aho yigeze igikorwa duherutse gukora vuba mu mwaka ushize mu 2020 n'ubundi twari tukiri muri bya bihe n'ubundi twarongeye dutekereza ko twakongera tukareba abantu babakene twongera uya icyo kurya tukabibutsa ko batari bonyine turongera dufasha abamama babiri umwe yari mu karere ka Kicukiro mu murenge wa Kanombe undi ari mu karere ka Gakenke nabo turongera tubashakira
icyo kurya muri bino bihe biba bitoroshye kandi nta kazi baba bafite ari abakene turongera turafatanya tubashakira icyo kurya turabasupportinga ibyo ni bimwe mu bikorwa rero tugenda dukora kandi bikadushimisha kuko ntago ari ibintu bitekerezwa na buri wese gusa icyo nakongeraho aba bantu tugenda dufasha ntago ari abantu ni abantu baba batishoboye ariko bava muri twebwe twe turisha tukavuga mu karere k'iwacu nahasize umuntu w'umukene nyamara tumugize gutya twaba tumufashije ni abantu bava muri twebwe ni abantu tuba tuzi ijana ku ijana koko ko bakeneye ubwo bufasha yego ndabashimiye yego urakoze cyane Redempta niragire hanyuma reka twongere tugaruke kwa Ngarambe Ngarambe nk'umuyobozi w'uyu muryango uru rubyiruko urumva nk'uko Redempta yabitubwiraga hari ibikorwa mugenda mukora kandi bikinafitiye igihugu cyanyu wanyu njye numva aho ngaho muvuga ngo abantu muri diaspora ngo ni i Rwanda ariko umuntu yakwibaza ngo watubwira niki kibatera uyu mutima cyangwa se uyu muco wo gukomeza kuko nk'uko nabivuze tunatangira hari urubyiruko rumusanga uyu munsi wa none rwo ruhitamo inzira yo gusebya isura y'igihugu cyarwo ruvukamo rugapfobya jenoside yakorewe abatutsi rukanayihakana ariko nanone ugasanga nta n'uruhare rugira mu iterambere ry'igihugu mwebwe ni iki kibatera uyu mutima cyangwa se uyu muco wo gukomeza bino bikorwa koze ikidutera igituma tugera tubikora nuko dukunda igihugu cyacu tukaba tuzi aho twavuye twadushaka ko n'abaturage mu Rwanda nabo bamererwa neza tukagerageza no kwerekana ibyiza by'u Rwanda niho dukura yego hanyuma Gabi wowe navuga ko kugeza ubu natubwiye ko mugeze ku banyamuryango ijana ariko umuntu yakwibaza nk'urubyiruko wenda rushya ruri mu Budage se kwinjira muri uwo muryango ni ubuntu se hari amafaranga bisaba se cyangwa hari biba bisaba kugira ngo umuntu wenda nawe umwe muri mwebwe ubwo ndavuga cyangwa navugira urubyiruko ruri mu Budage cyangwa se n'urukundo kuhaza urakoze cyane ni ubuntu nta mafaranga bisaba nta identity bisaba as long as ufite intention nziza turakwakira niyo utazifite turakwegera tukakwigisha hanyuma tukagushyira mu murongo twe tugenderamo umurongo tugenderamo ni uw'igihugu cyacu kigenderamo twagize imana tugira igihugu kidushyigikiye kandi gifite intego nziza gishyira imbere urubyiruko kiduhereza ubushobozi kiduha amahirwe kiduha umwanya wo gufata imyanzuro mu bikorwa byose so natwe rero nk'abanyarwanda tutari mu gihugu turi muri diaspora twavuze tuti intego yacu ya mbere ni ugushyigikira ibyo igihugu cyacu kirimo gishaka kugeraho no gusigasira ibyagezweho nk'uko wakomeje kubivuga rero niyo mpamvu twavuze tuti reka tugire umuryango w'urubyiruko tugire intego duhuriraho kandi dushaka kugeraho rero buri muntu wese wifuza kutugana amarembo arafunguye yatugana tugahuza imbaraga tugakomeza kubaka igihugu cyacu natwe ubwacu twiyubaka ko cyane iyo twiyubatse nicyo tuba twubaka ni twebwe ejo hazaza nk'uko bahora babitubwira yego ubivuze neza uti tugahuriza hamwe tukiyubaka ko natwe nicyo dushaka tukubakira hamwe ariko ngira ngo nk'uko no muri ibaruwa mwanditse yageze hanze ku munsi w'ejo hari aho mwavuze ngo abazadutinza mu nzira
badufukisha ibishashagirana tuzababwira ko turi kwihuta ariko nkuko ari ubivuze nanone uti twakira abantu bose ati na wabo ni wenda tudahuje ikintu turamwemera abantu bashobora kugera amatsiko nk'iyo mubonye uwo muntu birashoboka atubwira abandi bari muri diaspora hirya no hino iyo mubonye wa muntu wenda utari mu cyerekezo kimwe namwe mubasha se kumukosora mute kugira ngo wenda cya cyerekezo cyayo mufite mu kigendane mubikora mute bigenda bite urakoze cyane hari umugani w'abanyarwanda uvuga ngo indi byara mweru na muhima ntabwo twese dushaka kuba bamwe cyane ko muri ibihugu tubamo hari ibyo bita ngo freedom of speech ijyana na freedom of thinking buri muntu wese abemerewe gutekereza ibyo ashaka no kujya ku ruhande ashaka kandi niwacu nibyo byose buri muntu wese abemerewe gukora ibyo ashaka as long as udahutaza mugenzi wawe rero bibaho mu ahantu abantu bateraniye ko mugira umuntu ubufite indi mitekerereze itandukanye namwe twebwe rero nka transformers kwizera ko uwo muntu ntago icyo twakora cyambere ari ukumujugunya no kumwikuraho turabanza tugatera intambwe tukamusanga tukamwigisha cyane ko ibyo tuba tumubwira biba ari ukuri ni ibintu biba bifite facts kandi zirizo ntago ari ibintu tuba twahimbye ufashe urugero ukavuga uti dufashe urugero twe turi urubyiruko abenshi muri twe bavutse nyuma ya jenoside mu by'ukuri nta ruhare bagize muri jenoside akenshi usanga ababyeyi bacu aribo bagize uruhare muri jenoside noneho kubera ko bafite iyo guilt y'ibintu bakoze kandi badashaka guhinduka ugasanga niwe murage bashaka guha abana babo noneho nk'umwana uba waravukiye hano akakura azi ko abanyarwanda bamwanga leta imwanga imuhiga kubera ko nibyo ababyeyi be bamutamika ariko mu by'ukuri ntago biba ari byo twebwe rero icyo tuba tugamije ni iki nuko umwegera tukamubwiza ukuri tukamubwira ko we he or she is innocent nta kintu yakoze ni victim y'ibyo ababyeyi be bakoze ariko igihugu cyacu kirafunguye kiravuga kiti icyaha ni gatozi ku muntu so twe dutera intambwe tumubwira tuti wowe ngwino dufatanye kubaka igihugu ko n'icyawe bariya bo baragihemukiye ndetse nibashaka no guhinduka benshi nabo bagishaka no kwitwa abanyarwanda sibye ko ibyo bidashoboka tuzapfa turi abanyarwanda tuzabihindura mu byangombwa n'ibindi byose ariko we are still turi abanyarwanda rero iyo ugize imana ukabona aratera ya ntambwe kuko abafite abantu babiri haba hari twebwe dushaka kumujyana mu nzira nziza turimo na wa undi mukuru urashaka kumujyana mu byo we ari gukora kandi bitari byo so niyo intention yacu kuvuga tuti ese uriya muntu ko ari umwana ko innocent nta kintu yakoze tukamwigisha tukamubwira tuti ibi n'ibi n'ibi ni ukubimeze jenoside yarateguwe ishyirwa mu bikorwa ku mugaragaro dore ingibi aho byanditse n'ayo mavideo ukayamwereka ugasanga buriya kwigisha umuntu ukiri muto yabiroroha waba umwigisha ikibi n'icyiza tugifata vuba cyane rero ugasanga kenshi we yari ari mu kirere ntabwo yari abizi ko yavukiye muri ya community imubwira bya bintu bitari byo twagira imana tukamubona tukamubwira tuti va ku giti ujya ku muntu so akaza ese watubwira wenda nk'aho ngaho harimo nk'urugero wenda waduha rwa hamwe byigeze kuba cyahabayeho nka kesi nk'iyo ngiyo wenda zishobora kuba ari nyinshi muhura nazo nk'uko bitubwira ariko hari wenda watubwira kugira ngo n'abadukurikiye bumve ko ari ibintu bibaho kandi namwe muri bamwe mu bahangana nabyo nkuko no mu izindi diaspora bihari icyo nari bukore ntabwo ndi we specified ntabwo ndi we specified ariko icyo navuga muri rusange bibaho abo bantu barahari tubana nabo ariko ubushize perezida yaravuze ati ese ko niba umuntu ashaka gufata umwanya akavuga ibinyoma kandi mwe mufite ukuri kuki mudashaka kukuvuga ko mufite ibimenyetso byerekana ko mufite ukuri so twe rero ni homework yacu ni umukoro wacu tugomba gukora ni ukuvuga ukuri abavuga ibinyoma ntago bazabura abantu bahakana jenoside ntago bazabura n'abantu bazahora bashaka kuyikora ntago bazabura ariko twe umukoro wacu ni uwuhe ni ukubabwira ko ibyo bakora atari byo na wa muntu barimo kubeshya tukamubwiza ukuri kugira ngo ye kugwa muri wa mwobo bo bahezemo yego
Hanyuma Jean de Dieu wowe nawe ubaho ngaho hari abantu wenda runaka nawe uhura nabo wenda niyo mutahuye nk'itsinda nka Rwanda Youth Transformers ariko haraho bijya biba wenda ushobora kuduha nk'ingero ku buryo abantu bumva uburyo wenda biba bihagaze aho ngaho bakumva ishusho ndetse ariko noneho na za strategi cyangwa se uburyo mwe mukoresha mu guhangana n'aba bantu wenda baba ba pfubya jenoside yakorewe abatutsi cyangwa bakanayihakana. Urakoze cyane abantu bakora ibyo cyangwa bavuga ibyo ngibyo ntabwo bisaba ngo muhurire muri train cyangwa muri bisi cyangwa muhurire mu kibuga cya siporo muri gukina ushobora no kubabona mu rugo kuri computer yawe uri kureba kuri YouTube cyangwa kuri social media Twitter byabaye byinshi ntabwo bisaba ngo muhure mu nzira gusa so navuga ko turabibona kuri internet biroroshye natwe tuba dufite connection za buri munsi tuba tujya online tukareba tugasoma abo bose duhura nabo nk'uko n'abandi bashobora kubabona igihe cyose ubishakiye urabibona so ahubwo icyo dukora twebwe tuzi aho tugana n'aho igihugu cyacu kigana twebwe njyewe hari n'abandi duhuje ibitekerezo dukoresha sisteme navuga nk'iyo guteka icyayi mu rugo iyo bateka icyayi kiba kirimo icyayi n'amajyane bazana akayunguruzo bagakuramo icyayi cyo kunywa amajyane bakayashyira ku ruhande niyo sisteme rero abantu nk'abo duhurira nabo online ugakoresha sisteme yo guteka icyayi ikindi navuga dukoresha kugira ngo tubarwanye ushobora gukoresha kuri iyo ntuza ya kabiri uko icyayi uko guhangana nabo kuri online ndagira ngo dusemure wenda n'abatabyumva neza ngira ruduhaye kuri social medias ni ibintu bituvuga uyu munsi n'abadukurikiye murabizi ko ari ibintu bihari kuri social medias ugasanga uri kuri Facebook Twitter cyangwa se n'izindi mbuga nkoranyambaga ukabona nk'ikintu runaka cy'umuntu uhakana cyangwa se upfubya jenoside yakorewe abatutsi ujyaho ukamusubiza ubikora gute kugira ngo abantu babisobanukirwe cyangwa n'urubyiruko rushobora kuba rudukurikiye muri kano kanya rwumvireho na rwanda rutajya rubyemeranya ariko wenda rushobora kuba rwabyihoreraga ntirugire icyo rukora mwe mubikora mute rero uburyo tubikora mushobora kubibona muri nk'abantu babiri cyangwa batatu mukabona ntimuri guhuza amayide mukaganira buri wese akazana amayide hanyuma ikiba gikenewe icyo gihe ni ukuzana ukuri akenshi ariko abantu babikora cyangwa se batabona ko ibyo ngibyo by'abapfobya ari amafuti ni abantu badafite connection buriya kugira connection ku gihugu ni intwari ikomeye kuko iyo utazi ahantu igihugu kigeze ntumenye n'aho kigana ntabwo ushobora kumenya ngo uyu muntu arakibeshyera cyangwa uyu nguyu ntabwo akibeshyera abantu rero twe tuba dufite connection dukurikirana igihugu cyacu dukurikirana abayobozi dukurikirana ibikorwa by'iterambere bibera mu gihugu bigatuma tubasha kumenya ngo uyu nguyu arabeshya uyu nguyu ntabeshya tukaba twakora nka discussion n'abantu batandukanye tubahereza fact ziri mu gihugu cyangwa se ku bibera mu gihugu twe tuba tuzi neza kuko tuba twabikurikiranye tukabafasha kubisobanukirwa kugira ngo babone ko icyo ngicyo ari ikinyoma nta nubwo bibujije ariko ko washyiraho na comment kuri video yazamutse kuri YouTube cyangwa kuri Twitter ibintu nk'ibyo ikindi wenda navuga ikindi navuga ni nagihuza n'icyo nigeze numva Honorable Tito mu kiganiro uyu munsi uretse ko yavuze ibijyanye no gutukana iyo umuntu agututse bwa mbere ukamwihorera aba ari ikosa rye iyo agututse bwa kabiri ukamwihorera nanone aba ari ikosa rye ariko iyo ngiye bwa gatatu ukamwumva ukamwihorera aba ari ikosa ryawe noneho ngiye mbigaruye kuri ibyo ngibyo byo gusebya igihugu umuntu ashobora kugisebya ukamwihorera bwa kabiri ariko bwa gatatu ntabwo biba bikeneye kugikenera no kumwumva hari uburyo ubyirengagiza ukavuga ati ibintu maze kubona ko ari ibinyoma ntabwo nzongera kubyumva binteye umujinya mbese hari ukuntu uvuga uti ntabwo nshaka kongera kubisubiza mu matwi yanjye ubwo ni uburyo bwose bwo kubirwanya donc hagati y'abantu muri kuganira cyangwa se na reaction zawe ziri individual yego urakoze cyane Jean de Dieu hanyuma Redempta Niragire
uri umunyarwanda kazi uri urubyiruko uri muri diaspora uri mu Budage ariko ukurikira n'urundi rubyiruko cyangwa ukamenya amakuru mu rundi ruri hirya no hino mu zindi diaspora ku bwawe w'umunyarwanda kazi iyo witegereje usanga nk'uru rugamba reka mbyita rugamba murimo rwo guhangana n'aba bantu bapfobya jenoside yakorewe abatutsi tuzi ibibi yasize byinshi kandi ngira ngo nk'abanyarwanda umunyarwanda wese aho ari bakwiriye guharanira kugira ngo ibintu bitazongera ndetse ni nayo mpamvu uru rugamba rukomeza rwo kugira ngo abantu bapfobya bahakana jenoside yakorewe abatutsi ntibakomeze kubera ko bishobora wenda no kuba byabyara ibindi bibi ariko uyu urebye urubyiruko nawe nk'urubyiruko ubona cyangwa se usanga message watanga ku rubyiruko ruri muri diaspora ari iyihe muri rusange bagenzi bawe murakoze cyane njyewe message naho urubyiruko ruri muri diaspora ni ugushishoza no kugira ubwenge tukamenya guhitamo icyiza aho guhitamo ikibi nkuko Jean de Dieu yabivuze tuba dufite amakonekisi ahoraho umuntu aba ari kuri internet cyane ukareba ibivugwa ukareba nyine ari abahakana jenoside ibyo bari kuvuga ariko twebwe dukurikirana naho igihugu cyacu kigeze intambwe ku yindi tuba tuzi ukuri rero ni twebwe ba mbere bo kubihamya bo guhamya intambwe igihugu cyacu gitera umunsi ku wundi none nitubihamiriza babandi batabyumva bizarushaho nabo bazabyumva bahinduke baze mu nzira nziza igihugu cyacu kidushakamo umukoro dufite rero ni uwo kubwira abo bantu nk'uko abandi bagenzi banjye babivuze rero inama naho urubyiruko ntabwo bazabwira abantu nabo ubwabo batibwiye icya mbere ni ukubanza twebwe twibwiye twumvishe tuzi icyo dushaka tuzi inzira dushaka kugendamo if yes dushobora kubwira nyine abandi tukabigisha bakava muri wa murongo mubi barimo kuko mu by'ukuri ndahamya ko urubyiruko rwinshi ruri hano rujya mu ruhande rwo guhakana jenoside rubikura mu mafamiye ruba rurimo kandi usanga kenshi abantu bari hano baba bari aho nyine bari muri famiye ntago babasha gukosoka ngo bahure n'abandi bantu cyane bamenye ngo hano haravugwa bino hano haravugwa bino ni internet ni famiye ariko nkatwe tuje nk'ayo of transform ikabaho tugategura ibiganiro urugero nk'iyo twategura ikiganiro cyo kwibuka habaho parti ya mbere yo kwibuka bisanzwe tukajya na parti ya kabiri ya discussion kuganira tukabona jenoside yateguwe ite byagenze gute urumva nyuma commentaire tugenda tubona usanga harimo umuntu utarusobanukiwe akandika mwakoze ku kiganiro cyiza ntago ibi nari mbizi urumva hari ibintu abataramenye twebwe nk'urubyiruko rero kwigisha urundi rubyiruko rugenzi rwacu ni wo mukoro wacu kandi ni nayo nama naho urubyiruko kwiyenteresa ku bintu bagasoma bagakurikirana aho igihugu cyacu kigeze tugahita dufata umwanya wo kwigisha ba bandi batabyumva batazi aho igihugu kigeze babona ibintu gusa kuri YouTube by'ibihuha cyangwa kuri internet simbizi ariko tukabashyira mu murongo mwiza yego hanyuma Love Ngarambe nawe ngira ngo ujye ukurikira hari urubyiruko rumwe turi kugarukaho bagenzi banyu ariko bo cyangwa barafashe inzira yo gusebya isura y'igihugu bagahakana bakanapfobya jenoside yakorewe abatutsi ariko bakavuga ko urubyiruko nkamwe muri intumwa cyangwa se muri abantu bashyizweho n'ubuyobozi buriho ibyo urabyumva uri umuyobozi w'uyu muryango wa Rwanda Youth Transformers w'urubyiruko rw'abanyarwanda baba mu Budage ibyo bintu byumvise nkawe ubyakira gute birababaza kubona urubyiruko rwarayobye kandi ntibashake kumenya ukuri bakagerageza gushaka impamvu yo guproteja igituma bayobye ubwo rero iyo uri umuntu ukuru
urubyiruko ukuze ushobora gukoresha izi mbuga nkoranyambaga naho utata utaja mu Rwanda washobora gushakisha ukuri ugasoma ugakoresha izi mbuga nkoranyambaga neza ukamenya ukuri na ibyo byo byo kuvuga yuko hari abantu baduhaye akazi cyane bavuga ko baba baraduhaye mission y'ukuza ngo tugire ibyo tuvuga n'abagenzi banje n'abemeza yuko turabyemera kandi niko nirwo kuri yego rero nibagerageze ushaka ukuri usoma ukuri no gukunda ibihugu uriya uyobye ushobora kugaruka ku murongo yego hanyuma ikibazo ni kimwe n'icyo narimbaje na Rambe uramwungirije nawe yewe rwaho ngaho muri diaspora y'Ubudage umuryango w'Abanyarwanda uba mu Budage igice cy'urubyiruko yubonye abantu nkabo tujya tubabona ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube ni ibintu byogeye kuri Facebook cyangwa se n'izindi mbuga nkoranyambaga zitandukanye wiyo byumvise ubyakira ute ni ibintu bibi kuko ni ibihuha baba bavuga nta muntu wadutumye so to be clear nta muntu wadutumye we are on no mission nta mission dufite twese tuba twarazanywe n'ibintu bitandukanye kwiga gukora many reasons ariko ntabwo twibagirwaho twavuye hari ibyo ababyeyi bacu badutoje gukunda igihugu no kugishyigikira nibyo leta yacu dutoza rero ntabwo nshaka kumva ibintu bavuga I can't waste my time on them kuko bahora bavuga nta kandi kazi bagira iyo babuze ibyo babeshya they create other stories bagahimba nk'ibyo ngibyo ko iyo umuntu yitonze akavuga ngo leta yaragutumye ngo you are spying on them really ntabwo umwanya umuntu yabona umuntu afite amasomo abafite akazi mu by'ukuri umwanya ntabwo twabona batuze nk'uko norava bivuze basoma amakuru bave mu nzira mbi kuko akenshi ni abantu bari smart bazi ubwenge ni bakuru ni abantu tungana cyangwa se baturuta bahitamo kubeshya kuko ibinyoma bibashimisha cyangwa se binabatunze hari n'ababeshya kugira ngo babone amaramuko ariko mu by'ukuri bazi ukuri bakakugoreka uwo muntu rero ntabwo wamara imyaka ijana umwigisha kuko abazi ibyarimo abazi n'impamvu abikora akenshi baba babifitemo inyungu abazi neza ko ibintu avuga nk'umuntu wavutse mbere ya jenoside tuvuge dufate urugero umuntu ufite imyaka 27 cyangwa se 25 uhagarara cyangwa se akandika inkuru kuri social media akavuga ngo habaye jenoside ebyiri cyangwa se ngo na jenoside yabaye honestly uwo muntu nuko abatabizi cyangwa se abazibinarimo aba creating a story afitemo inyungu runaka ibi ni ikinyoma aba creating ariko azi neza uwo muntu rero ibintu byose akora n'ibintu byose avuga akenshi bashyira inda zabo imbere akibagirwa ko n'undi n'umwana w'imyaka 10 uri iwabo batoza gukurikira amakuru gushaka amakuru kwiga history yo mu Rwanda abazukurara muri akavuga ati uyu muntu afite ikibazo ya ngarutse ku kibazo watubajijeho kare ni gute abo bantu turabagira muri community yes of course turabagira ukuyeho n'abanyarwanda gusa dufite n'abazungu batekereza gutyo bakuru bashaje cyangwa se bakiri batoya bafite uruhare rwabo bagiyeho bafite ukuri kwabo bizera muhura wowe uri umunyarwanda uvukiye mu Rwanda warukuriyemo uzi byinshi kumurusha ntaranarugeramo ukumva kubwiye inkuru you are shocked ko vuse nk'uyu muntu ibi bintu barabikuye wamaze ukakubwira ati ngiye mfite inshuti yanjye y'umunyarwanda yarabimbwiye cyangwa se nabisomye hanaha naha wamugutse inyerekano abisomye akagenda akakwereka ama website runaka akakwereka inkuru z'abantu bavuga kuri YouTube
rero uwo muntu yumubonye harabo usanga araba extreme nta kintu wamuhinduraho ari n'ubusanga ari open avuga ati ngaho wowe ngira uruhande rwawe nuruhi wowe ubyumva ute mukicara ushaka kumutubira kaza mu rugo mugasangira ikawa cyangwa se mugahurira ahantu ukamwigisha amahirwe dufite abantu banditse ibitabo dufite nkejo bundi muri uyu mwaka kwibuka ikintu kiza bakoze cyane ira podcast inyuraho umuntu yumva amateka y'ibyabaye buri munsi mu ndimi eshatu kinyarwanda icyongereza n'igifaransa cyane ikintu kiza cyane muri cyangwa ukamuha reference y'ahantu hose ashaka kugenda ibyo byose akabibona ariko nawe ukamubwira ibyo uzi muri bice uzi uwo muntu rero yari umuntu uri open ushaka kwiga ubu ahita tubera ambasaderi akagenda avuga ukuri kuko nagara abanyarwanda gusa bibera mu binyoma banakreating ibinyoma dufite n'abazungu mu byukuri bataragera mu Rwanda bafite ukuri kwabo udashaka guhinda n'abari open akako mu discussing aho rero abo bavuga mu byukuri nago wabihagarika kuko ni wenda nibyo bimuhamaramuko niyo mpamvu abikora amanywa nijoro kuko uribaza se nk'umuntu w'imyaka 40 wabaye mu Rwanda mbere ya genocide akaroma nyuma ya genocide akaba yirirwa kuri social media avuga ngo habaye genocide ebyiri nta genocide yabaye uwo muntu aba ari umusazi ubwenge bwe waba uri kujya ahubwo abafite impamvu abikora yego rero nk'urubyiruko dufite umukoro utoroshye ababyeyi bacu bahagaritse genocide abandi baranayikoze ariko twebwe tugomba guhangana n'ingengabitekerezo abashaka kugoreka amateka n'abashaka ko yongera kuba kuko nabo barahari yego urakoze cyane Ingabire hanyuma reka mabwire ko mwebwe ndetse n'abari badukurikiye tuganye ku musozo ariko mbere y'uko dusoza ibaruwa yanyu mwanditse musubiza Minister Bamporiki Edouard mwavuze mu gika cyanyuma ko mwaramubwiye muti ufatanye namwe kugendera kure ikibibi n'ababi no gukora ibyungura u Rwanda turemera neza ko ari ibuye ry'ifatizo rizadufasha kuba bahuza bibihe turimo n'ibizaza bityo natwe tukazasigira abadukomokaho umurage mwiza natwe dukomora kubari kurenga mu gihe twe duhinguka ati ndetse n'urumuri rw'icyizere duhabwa intori zirusha intambwe tuzaruhererekanya ziraherezo maze imikiri y'umucyo warwo isakare ku banyarwanda aho bari hose impamvu nsoreje kuri iki ubwo n'abadukurikiye wenda basomye ibaruwa cyangwa se harimo n'abari wishake bakayisoma nifuza ko buri wese yafata amasegonda make n'ubuhe butumwa mwaho urundi rubyiruko bagenzi banyu bari muri diaspora nyarwanda by'umwihariko dusoze reka duhere kwa Novungarambe nk'umuyobozi w'uyu muryango cyangwa se iri tsinda ryanyu rya Rwanda Youth Transformers ubutumwa naha urubyiruko rwo muri diaspora mukunda u Rwanda mumenyekanishe ibyiza by'u Rwanda ubwo butumwa naba urakoze cyane hanyuma Ingabire ni irihe jambo wasorezaho muri kino kiganiro urubyiruko bagenzi banyu babakurikiye muri kano kanya bagenzi banjye barumuna banjye bakuru banjye ibyo nababwira ni byinshi cyane ariko icy'ingenzi iby'ingenzi ishaka kuvuga duharanire gusiga umurage mwiza kuko twarazwe ibyiza twe ntituzasige umurage mubi ntituzasige ibibi amateka mabi kandi twebwe twarahawe ibyiza twagize imana tubona impano zo impano n'impanuro zo kugira igihugu cyiza gitekanye kidatoranya gishyire imbere umunyarwanda uwo ari we wese rero icyo nababwira nkatwe turi in the middle ntituzasigira abana bacu umuvumo w'igihugu kibi cyasenyutse kirimo amacakubiri n'ibindi bibi byose kuko twahawe umurage mwiza duharanire ko umurage mwiza twahawe tuzawusiga ari mwiza kurushaho urakoze cyane hanyuma Jean de Dieu yakaremye nawe mu masegonda make ngira ngo hari
Jambo wasorezaho muri kino kiganiro. Ego murakoze. Nabwira urubyiruko ngo at any action there is an intention. Abantu bose bavuga ibintu bitandukanye bisebya u Rwanda bahakana n'abagira gute aba bafite intention yishye inyuma hari abashaka guhisha ibyo bakoze hari abashaka kurwanya bitarwanyika cyangwa bafite ipfunwe bajye banariza bamenye buri muntu n'icyo avuga n'icyo akora icyagamije hanyuma ikizabafasha cyane cyane no kugira connection no kugira amakuru nyayo ajyanye n'icyerekezo cy'u Rwanda kumenya Rwanda aho ruva aho rugeze no kumenya ku visualizing bakareba aho rwerekeza noneho rero abari mu Rwanda nababwira ngo bakore bakorane umurava birinde umuntu barangaza abari mu mahanga bagende bashakire ibaruwa mbere na mbere onarabo bamurikiye yanditse irimo ubutumwa bwinshi bayumve noneho bwagira icyo bubamarira murakoze murakoze cyane Redempta niragire nawe hari ijambo wasorezaho muri kino kiganiro ku rubyiruko bagenzi bawe baguteze amatwi banagukurikiye muri kano kanya yego murakoze ijambo rya nyuma nasorezaho ni ukubwira urubyiruko n'ubundi rureke dufatanye twubake igihugu cyacu nitwe gihugu cy'ejo nitwe dutegurira ejo hazaza abazadukomokaho bazasanga ari igihugu cyiza kitazira kitagira ikibi ari igihugu giteye imbere mureke aho gutera intambwe dusubira inyuma ahubwo dukomerezeho dutera intambwe zijya imbere nicyo kintu nababwira kandi dufatanya tuzabishobora abishyize hamwe nta kintu kibananira mureke duhererekanye urumuri nk'uko twabivuze mu ibaruwa yacu kugira ngo rutazazima murakoze cyane urakoze cyane nawe Redempta niragire ubwo reka mbonereho kubwira mwese mwari mukurikiye One Nation Radio muri kano kanya ko yariho umusozo w'iki kiganiro twagiranaga n'urubyiruko ruba muri diaspora nyarwanda mu gihugu cy'Ubudage ruba mu itsinda rya Rwanda Youth Transformers twari kumwe na Love Ngarambe n'umuyobozi w'urubyiruko muri diaspora y'Ubudage wakoze cyane Love Ngarambe kwitabira ubutumire bwacu kuri One Nation Radio. Bari kumwe kandi na Ingabire Clinton nawe n'umuyobozi wungirije w'urubyiruko muri diaspora nyine y'umuryango w'abanyarwanda wo mu Budage. Wakoze cyane nawe Ingabire kwitabira ubutumire bwacu. Thank you very much too. Bari kumwe kandi na Jean de Dieu Yakaremye n'umwe muri urwo rubyiruko yumvire muri iri tsinda rya Rwanda Youth Transformers. Wakoze nawe Jean de Dieu Yakaremye kwitabira ubutumire bwacu. Wakoze cyane kandi namwe turabashimiye kudutumira. Bari kumwe na Redempta Niragire uyu ni umubitsi w'urubyiruko uba muri diaspora y'Ubudage nyine muri Rwanda Youth Transformers. Wakoze cyane nawe Redempta Niragire kwitabira ubutumire bwacu. Murakoze cyane kandi namwe mwakoze. Ye rero wari wabatugura ikintu kiganiro nakibagejejeho nitwa Simeon Nkumuza ubwo reka namwe tubashimire cyane kuba mwadukurikiye ubu kandi tubifurize gukomeza kugira ubuzima bwiza aho mwerereye hose.